umushinga n'uw'u Rwanda ariko ushyirwa mu bikorwa na kaminuza y'u Rwanda. Funding ntabwo iri limited kuba kaminuza y'u Rwanda. Nawe wakwandika umushinga wawe neza babona wuje ibyangombwa bakawutera inkunga, babona uzafasha abanyarwanda kubaho neza. Byumvikane neza, ntabwo umushinga ushyirwa mu bikorwa na kaminuza y'u Rwanda ariko abazatega inkunga neza barenze kaminuza y'u Rwanda. Nawe wakora umushinga, n'undi wese munyarwanda urimo twumva yakora umushinga bakazawutera inkunga. Ntabwo ari umushinga tuvuga ngo uzakora mu kiburamwaka cyangwa muri primaire cyangwa muri secondaire. Ni umushinga wose uwo ari wo wateza imbere abanyarwanda. Transformation itangire nasari, itangire mu secondary, itangire mu primary, itangire ku university, itangire ku rwego kugira ngo tugire iyo collective transformation. Transformation ni nge navuga ko yagatangiriye ku mubyeyi utwite. Rwibasira, nkaba ndi umwarimu muri kaminuza nderabarezi URCE, ariko nkaba ndi nyobora uyu mushinga, uyu project mu Rwanda muri kaminuza. Mwatubwira ku gikorwa cy'uyu munsi, objective zacyo? Igikorwa cy'uyu munsi kugira ngo nibabwire nababwira project uko iteye, kuko niyo yaduhuje aha ngaha. Ni project muri make mu ndimi z'amahanga rw'icyongereza bita Transforming Education Systems for Sustainable Futures. Ni projet duhuriyeho n'ibindi bihugu. Hari igihugu UK, hari Somalia, hari u Rwanda, hari Ubuhinde, hari Netherlands. Ni ibihugu bihuriye kuri iyi projet. Nuvuga ngo ni projet yanditswe n'ibihugu bayiteye inkunga ya miliyoni hafi 5 z'amapounds. Impamvu y'uyu munsi rero yari engagement workshop. Nuvuga ngo ni twatumiye abantu batandukanye mu nzego zitandukanye, abarimu, abakora muri miryango itegamiye kuri leta, societe civile, abashakashatsi no mu nzego za leta. Mwabonye twatumiye Rema n'izindi nzego zitandukanye. Impamvu twatumiye izi nzego zitandukanye nuko umushinga mu by'ukuri icyo ugamije nuko wadufasha kugera ku tuzita ingamba z'iterambere z'inyagihugu. Project uko iteye rero twagize ngo tuze hano tubwire abatumiwe projet uko iteye, tugire ndetse n'ibibazo batugaragariza bumva ko iyi projet yaza isubiza. Kuko iyo ukora projet usanzwe ntabwo utazi context neza. Ni byiza ko twatumiye abavandimwe hano izi nzego zitandukanye kugira ngo tugane kuri projet, batugaragariza aho bumva dufite intege nke, aho bumva twakora ubushakashatsi mu rubyiruko. Ibibazo bihari ni ibihe? Ngira ngo mwabikurikiranye, ibibazo by'akazi, ibibazo by'imyigire, yenda tugomba guhuza n'iyi migambi y'iterambere irambye kugira ngo tugere ku by'u Rwanda rwifuza ariko n'ibyo isi yifuza. Niyo mpamvu mwabonye abantu hafi 40 twatumiye muri inama. Insanganyamatsiko mwavugaga ngo transforming education system. Yes. Ni issues zikizari zihari ubundi zigamijwe kugira ngo zose. Urakoze cyane. Ubundi kugira ngo ugere kuri ku iterambere rirambye, sustainable development, nuko uburezi burya ni wo muyoboro urambye nanone. Buryo ugiye kubona ari akazi, unemployment, ni uburezi nanone. Uburyo wigisha, ibyo abanyeshuri, uburyo bigishamo nibwo butuma umwana abona urangije kwiga kaminuza cyangwa n'utaragezemo yabasha kubona akazi kandi agakora neza. Ikindi ibidukikije n'urugero nanone bica mu burezi burya.
niyo mpamvu rero nubwo tuvuga ngo twahamagaye inzego zitandukanye, ubuzima bwose bw'iki gihugu n'iterambere ryose kuri ziriya migambi y'iterambere 17 byose ni uburezi. Niyo mpamvu rero ari ukugira ngo abantu babane amahoro ni uburezi, ari ukugira ngo abantu bakore akazi keza gafite ireme ni uburezi, ari ukugira ngo tubungabunga ibidukikije ni uburezi, mu buryo dutegura gahunda twigisha mu mashuri, ari ukugira ngo tugire uburinganire nanone ni uburezi. Uburezi nanone ndashaka kuvuga bwa bundi dutanga mu mashuri, ariko na bwa bundi tubona mu muryango nabwo burya ni uburezi. Niyo mpamvu rero uburezi aricyo kintu ngira ngo niyo nkingi ya mwamba kwa kundi tuvuga mu Kinyarwanda yo kuba twagera kuri za nshingano ya migambi y'iterambere twihaye. Hariho research zamwe zisohoka nk'asohotse mu 2014 muri South Africa yerekana yuko abana basohoka muri za kaminuza 52% bari half baked. Ukurikirana na requirements za skills zishaka kuri labor market. Aho bihuriye harabiye cyane kugira ngo umuntu abone akazi cyangwa akorera neza nuko aba afite ubumenyi ngiro n'imyitwarire ituma agakora neza. Ubwo bushakashatsi rero bwagaragaje ko hari icyo cyuho n'iyi projet nicyo ije mu yandi ma projet menshi ahari nicyo ije subiza. Nuvuga ngo hari ubushakashatsi buzakorwa, hari inkunga izaterwa mujya mubona kuri televiziyo, hari bari abana benshi cyane, imishinga y'urubyiruko, urubyiruko rwishyira hamwe rukagira gahunda y'iterambere, bakagira imishinga ariko rimwe na rimwe bakayiburira na funding cyangwa inkunga. Iyi projet ibyo nabyo bifite muri gahunda kuba yashakira iriya mishinga y'urubyiruko inkunga mu buryo bwa research, ariko ari ubushakashatsi bugana ku bikorwa, atari bwa bundi buhera mu bitabo mukunze kubona, ari ubushakashatsi bukorwa ariko harimo n'ibikorwa bikorwa. Niyo mpamvu rero bihuye cyane kugira ngo iyi projet ni imwe mu projet menshi aje nayo ari igisubizo ku bibazo twari dusanzwe dufite. Nk'umuntu ufite uburambe muri education sector, transformation itangire he? Nursery, itangire mu secondary, itangire mu primary, itangire ku university, itangire ku rwego kugira ngo tugire iyo collective transformation. Transformation ni nge navuga ko yagatangiriye ku mubyeyi utwite. Umubyeyi utwite akagira imyumvire myiza ituma abaho neza, na wa mwana atwite abaho neza atari yanavuka. Kuko umwana wagwingiye, umwana wagize ibibazo niyo burya biramukurikirana. Byatangira rero bikajya mu muryango. Ntabwo utegereza ngo ajye mu ishuri, no mu muryango ukuntu umwana arerwa nabyo bya ni transformation. Ukuntu ababyeyi bamurera, ukuntu bamuha amahoro, ukuntu bamuha ibimutunga, ukuntu bamwigisha indangagaciro. Niba tuvuga tuti yenda kutangiza ibidukikije, burya bibonekera mu muryango mbere yuko bijya mu ishuri. Byava mu muryango bikajya muri preschool, ikiburamwaka. Buriya hari ahantu hari ibintu byinshi cyane, haba uburere bwiza tubasha kugera buri mwana wese akajya mu kiburamwaka, muri ariya mashuri tuyita nursery. Ariya tugize gahunda nziza, tukagira integanyigisho nziza, tukagira aba barimo bayigisha neza, buriya umwana ujya muri primaire aba yarabonye ibyibanze, aba afite transformation, aba afite imihindukire n'imitekerereze n'uburyo akora n'uburyo abona isi, bituma noneho nagera muri primaire mwarimu atazavunika ngo atangire kuri zero. Yagera muri primaire rero bikagira abarimu beza, bikagira integanyigisho nziza, bikagira na gahunda nziza ya leta, uburezi kuri bose cyangwa access to education, ariko none tukagira ibintu bya quality. Umwana ugiye ku ishuri bundi usibye kumwigisha ugomba no kumenya uburyo umwigisha n'ibyo umwigisha ibyo aribyo, bikazamuka rero bitewe n'icyiciro n'ibyo umwana agomba kwiga cyangwa umunyeshuri agomba kwiga, bikazajya no muri kaminuza. Ariko noneho tukareka kubirebera mu ishuri honyine, we no mu muryango honyine aho tuba ni transformation. Ukuntu tubana mu miryango, inama tugirwa, ari ukuzigirwa n'abadukuriye, ari ukuzigirwa n'abayobozi, ari imico myiza tugenda dufata aho tuciye hose, ibyo ni transformation. Ibyo rero nibyo dushaka kuzakora ubushakashatsi, ariko usibye ubushakashatsi bwo buhera mu bitabo, nanone nabwiye ko burya n'akazi ni transformation. Buriya abantu baba bifuza gukora ibikorwa byiza, ariko iyo atabonye akazi
bya bikorwa byiza bikabaheramo. Niba tuvuga ngo tuzakora imishinga gufasha urubyiruko, iyo urubyiruko rubonye akazi imibereho irahinduka n'imyumvire igahinduka, n'icyo cyizere kikabaho, tukazagira igihugu cyiza twese twishima kuzabamo, tukazagira ukuntu tuzajya twigereranya n'ibindi bihugu, cyangwa nabyo byazajya byigereranya kuri u Rwanda no ku banyarwanda muri rusange. Ariko se ubundi hari ikibazo mufite kugera kuri iyi minota mubona bipfira he? Ese bipfira mu ngo, bipfira mu barimu, bipfira kw'abana baba, bipfira he? Twanabivuzeho ngira ngo mwabikurikiranye, ntabwo twirinda kuba twavuga ngo bipfira mu ishuri bigakirira mu miryango. Ngira ngo inzego zose zigomba kuzuzanya. Umuryango ukaba ufite inshingano zawo ugomba kuzuza ku mwana wavukiye muri uwo muryango. Ishuri naryo umwana yaba avuye mu muryango yajya mu ishuri, ishuri rikagira ibyo rigomba gukora bifatanyije n'aho umwana aturuka.